nitwa nyiramatabara nonsi ata turishira hamwe abagarura muco tugiye kwerekana uko duteme bitoki tukabitara twamara kubitara tukabitara byamara gusha tugakama nuko tugakora n'inzoga byose tukabikora tugiye guteme igitoki tugitare gutara ibitoki nitumara gutara turahungiza nyuma y'iminsi inye ibitoki birahiye tugiye gukama tugiye gukaraba dutonore tumara gutonora dukame tumara gukama tubona umutobe tunywe babe tubawumwa murakaza bese muri isanga tubawumwa tubawumwa azitwayire bese murakaza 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 muri turi kunywa umutobe mukanya turanywa n'inzoga turi kubeta ifu yo kubete ubwo turabeteye iminsi ibiri ikaba inzoga none tugiye kuyinywa iyi ni inzoga ubwatsi tugiye kubutemera inka tugiye kuboha igihoho cyo gushiramo imbuto zo guhinga murakoze cyane mwese murakoze.